Muraho, ese wari uzi ko ushobora kureba imipira yose y'i Burayi ukoresheje telefone yawe nta kindi kintu bigusabye na kimwe? Ushobora kwibaza ngo ntibikunda cyangwa se ko bidashoboka, ariko muri iyi video ngiye kukwereka uburyo ushobora kureba imipira yose y'i Burayi ukoresheje telefone yawe nta kindi namba bigusabye. Fata telefone yawe nkwereke uko ubigenza. You welcome. Step ya mbere rero urabizi, uraza hano kuri telefone yawe ujye aho usearchingira ama application. Ushobora kujya kuri Play Store cyangwa se App Store bitewe na telefone ukoresha, niba ari iPhone cyangwa se Android. Twe rero dukoresha Android, turakoresha Play Store. Then uyifungure. Yes, iyo umaze kuyifungura rero uraza hano usearchingira ama application yawe. Murabona hano hasi hari search, urahakanda. Yes, ugahita ukanda hano hejuru, hanyuma ugasearchingamo app yitwa gutya. Ngiye kukwereka app niyo uri bukoreshe yitwa Hola. Uraza wandikemo uku ngiye kubyandika, Hola Football, bihita biza hano hejuru, ni iya mbere. Ndaje nkwereke uko isa kugira ngo utaza kwibeshya. Ni ukuvuga ngo iyi application irakora neza, ikwereka match ku buntu nta kindi kintu bigusabye, kwa kundi ngo urakenera abonnement, ababizi murabizi, cyangwa se ngo urakenera cya kintu cy'igisahani bakunda kumanika hejuru y'inzu. Ibi ntago ubikenera. Icyo usabwa ni telefone yawe na interinete byonyine. Udafite interinete ntabwo ureba, ntabwo iyi application wayikoresha ngo bikunde. Usabwa kuba ufite internet, ako kari agaciyemo. Hanyuma rero iyo umaze kuyisearchinga wayibonye, ni uko imeze. Logo yayo nyine ni uku isa, logo yayo ni iyi, Hola Football Pro. Hano muri kubibona, Hola Football Pro, muri kubibona. Murabona ko ngewe yabaye installed. Murabona wowe rero utarayidownloadinga, urayidownloadinga uyishyire muri telefone yawe. Hanyuma rero urahita uyifungura. Hano ni kuri open, niho ukanda n'ubundi nk'ibisanzwe, hanyuma ukayifungura kugira ngo ibintu bigende neza. Mwibutsa, niba ari ubwa mbere ugeze hano ukaba utarakora subscribe, ukaba ubona ukiri mushyashya, nyamuneka waracitswe. Nk'uko mubibona rero, iyo umaze gufungura application yawe, bagenda bakwereka utuntu nyine ugenda wemeza. Murabona ngiye bahise banyinjizamo direct, ariko wowe bagenda bakwereka utuntu. Wowe icyo ukora ugenda wemeza next, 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 uhita ugera kuri aka gastep. Hano rero murabona ko dufite match ziri online. So niba hari match uyu munsi barabikwereka. Murabona match ihari, murabona, murabizi ko muri ino minsi harimo igikombe cy'isi cy'amaclub, murabizi. Murabona nk'ubu ngubu uyu mukino uri live, Benfica na Bayern Munich, ndetse na n'iyi ngiyi yitwa Auckland City iri gukina n'iyi Boca Juniors. Murabona ko ziri live. Chelsea yo murabona ko ntirakina, irabura amasaha. Bakwereka amasaha abura kugira ngo match ibe yaba started. So muri kubibona rero. So rero kugira ngo nkwereke hano, ariko sinzi niba batari buduhe copyright, turabireba. Hano uraza ugakanda kuri match iri live. Murabona iyi match twabibonye ko iri live. Hano rero ukimara gukanda nyine uhita ujya live. Hano ushobora kuza ugakanda hano bitewe n'uburyo ushaka kureba video isa neza, cyangwa se ukaza ugakanda hano kuri full HD. Murabona uko bimeze. Yes, murabona ko iyi match iri live. Live, iyo tuvuze live uba ubyumva live nyine aka kanya direct. Urugero murabona ni iyi ngiyi ya Benfica, Benfica nyine na Bayern Munich. Murabona Bayern Munich ifite, reka turebe niba utaza kuduha copyright, I don't know. Murabona iyo ukanze hano kuri full HD amashusho agaragara neza. Urabona ko Bayern Munich yamaze gukubitwa igitego 1-0 ku munota wa 34. So rero reka mbereke ko iyi match iri live. So uraza rero hano muri ntuza yawe Chrome, turebe koko iriya match iri live, niba iri live koko. Hanyuma usearchingemo live soccer hano, turebe koko iriya match niba iri live. Twabonye ko yari iri ku munota wa mirongo, yes, twabonye ko yari iri ku munota wa 34. I mean, yes, nk'uko muri kubibona rero, murabona ngibi hano iri live. Hano rero iyo tuvuze live soccer, bakwereka ko imikino nyine iriho irakinwa. Murabona ko ni ku munota wa 36, Bayern Munich yamaze gutsindwa kimwe. Iriya match rero iri live, ushobora kugenda ukayireba yose ikarinda irangira, ukareba n'izindi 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 kuri iriya application. Nk'uko nari nabikubwiye ariko, ntabwo ushobora kureba match udafitemo internet. Murabona hano n'ubundi umunota hariya tubonye ni 36, niho match igeze. N'ahangaha niko bimeze, niko mbikeka ko ariko bimeze. Yes, murabona ko ari 35. Yes, match rero iri live, muri kubibona ko iri live, ushobora kuza kuyireba rero paka irangiye. Yes, reka mbiskipinge kugira ngo bataza kuduha copyright, ariko ushobora no kugenda ureba n'izindi nyinshi ziba zitaratangira, n'iz'ejo nazo ziba ziriho, n'iz'undi munsi ziba ziriho, paka iki gikombe cy'amaclub cyose ukarinda ukireba wiyicariye mu rugo, utiriwe ujya kuvumba ngo kwa runaka ngo ndajya kureba umupira. No, iyi app ishobora kukwereka imikino iyo ari yo yose y'i Burayi kandi ku buntu, kereka match yose iri uzi ko yatangiye, yaba Premier League, yaba La Liga, yaba France League n'izindi match nyinshi zigiye zitandukanye zo mu Budage, zose ushobora kuzikurikirana hano kuri iyi application. Ya, ni application nziza rero nagushimira, ikora neza 100%. So rero ku muntu wese ukeneye kureba match atagiye mu kavuyo, ushobora gukoresha telefone yawe ufite, ntago itwara mega nyinshi, ibyo byo ndakubwiza ukuri. Hari abantu rero bashobora guhita bibaza ngo ishobora kuba itwara mega ibiki n'ibiki, bla bla bla. Impungenge nakumara ni uko idatwara megabyte nyinshi. Waguze megabyte wenda z'igihumbi, ushobora kureba match zose, ya match zose zikarinda zirangira. Megabyte z'igihumbi ziba ari nyinshi ku bantu bakoresha interinete nyine yo kuri simukadi, ariko ku bantu bakoresha WiFi, urumva then biba byoroshye cyane. Kandi ikindi, interinete nyine igenda igabanuka bitewe n'uburyo uri kureba amashusho asa neza. Niba washyize kuri HD, urumva amashusho nyine aba ari HD nyine, ameze neza, agaragara neza. So rero icyo nababwira cyangwa se nabashishikariza, iyi application ku muntu ukeneye kureba match izo arizo zose iragufasha. So rero niba iyi video ngukoreye wari uyikeneye cyangwa se wari wayifuzaga, ndagusaba akantu gato katagoye cyane: kandira aho ngaho kuri subscribe. Numara gukanda kuri subscribe, ukore no kuri like, unyereke ko video yagushimishije, kugira ngo n'ejo nzakora indi video. Thank you so much rero, God bless you, ciao ciao.